reka tuhasuhuza kandi tubifurize ibihe byiza mwemukurikiranye cyane yacu all mining update utarakora subscribe wayikora ubunona rero ikigezweho hari abantu mwari mwarakoze crame ya aviv nft ndi reka mbereke ukuntu ibintu bimeze ni ukuvuga ngo hari abantu bari baramaze gucraminga aviv nft ariko bararebeye kuri videwo nabahaye barakora bagarukira ahantu hameze gutya ndakeka muri kubibona hari abantu baguze gaze fi bashyira muri metamask za arubitiramu bakora kureyemu iyi nikinemu bayishyiramo byose birarangira ariko biguma gutya ntihagire ikintu na kimwe kindi babona muri metamask rero muri iyi videwo ngiye kukwereka uburyo ki wabona muri metamask nft yawe irimo nk'uko ubu ngewe irimo reka mbibereke mu myange ukuntu irimo kugira ngo tugendane buri wese abibona yes ikaba yitwa ifunguke ubu turakora sabusikurayibe iki gihe nicyo cyo kugira ngo uyikore ubundi tubane amakuru aca muri YouTube channel akugeraho tanu kwa tanu yesi muri kubibona neza rero ko ngindi muri albite rambu wani murayibona hano hejuru rero nanjye nayo naziguze za nfite niyo mpamvu mubona nayo nanabikuje rero hari abantu mwabikoze muva muri avive yanyu cyangwa se mu bukureyiminga hano hazamo wa igumamo gutya gusa ntihagire ikindi kintu kizaho rero nje kukwereka uburyo wabona nfite yawe muri metamask nkuko inyange irimo reka mbereke muyange urarebe hano hari tokeni hari nft hano igihe ukanze kuri Nft nubonemo yuwa avive nfite profile gutya menya ngo naga ibintu byarangiye iyi videwo ni wowe iziye icyo usabwa rero ni ukugikurikira atanu kwa atanu kugira ngo ubashe kubona uburyo ki wabonamo iyi nft yawe ndakeka mwese muri kuyibona icyo ukora rero iyo wamaze gufungura avive dusubire kuri aviv yes aviv yamaze gufunguka buka ukanda kuri rino jambo nyine aha aviv porofayilo foru imayiti ukahakanda iyo umaze kwakanda bikaza ntubona uri kugeraho bagusaba kwiyamputinga Nemu kandi aderesi yawe irimo menya ngo ubwo usa nkaho byose wabikoze icyo ukora ukanda aha hejuru murabona ko bari kuhabiruka ngo ckeki yuwa porofayilo hiya ukahakanda beni ukareba mayi porofayiro iyo ukanze kuri mayi porofayiro niba uzi yuko muri porofayiro yawe uri kujyamo ukanze hari ukabonamo iyi nft yawe menya ngo ufite amahirwe akomeye cyane yo kuba wayi shyira muri metamask yawe cyangwa se trusti wareti icyo ukora rero murabona kuri iyi avive nf tigali murayibona hariho si ya yuzanemu twahimbaga ndakeka mwese muyibuka ya nikinemu twakoraga hano niyo ibizaho mbega ni nka Nemu icyo ukora rero wowe katubanze tubanza ducekinga aba porofero nanone icyo ukora urareba munsi hano hari id iyi mibare igera muri irindwi murayibona hano munsi ubu iyi ni iyange wishyizemo ntabwo byakunda bakwereka ko yamaze gukoreshwa icyo ukora rero nawe ugomba kuba ufiteho iyawe urayikorera kopi iyi mibare numara kuyikorera kopi rero icyo ukora uraza muri metamask ndakeka muri kuyibona yes ndakeka muri kuyibona neza cyane kandi metamask ibanze ifunguke kugira ngo byose mubibone tanu kwa tanu yesi metamask yawe ikimara gufunguka iraza imeze gutya n'izi imeze gutya urabona biri kuri token n'ubwo ubona harimo arubitiramu wani harimo na za gazifi zawe wabagukase icyo ukora urayakanda kuri iyi nfut murayibona hano hirya iburyo urayikandaho n'utabonamo iyi nfut profilo gutya ni ukuvuga ngo ntabwo iraba irimo icyo ukora uraza gukanda impoti nfut ndakeka muri kuyibona aha aderesi iyi aderesi uraza gufata ya ayidi yawe ndabibuka murebuka ko naberetse ahantu iba iri hano muri avivu ndakeka muri kuyibona nawe ufite iyawe ube iyo niyo yange twongere tuhagaruke neza kugira ngo buri wese asobanukirwe ijana ku ijana murareba ko ngewe iriho porofayilo iyi ayidi yange niyange ntabwo ari iyawe utaza gukopi yiyange ubonye muri iyi videwo ukibwira ko ariyo yawe iyawe irukwayo icyo ukora rero uraza kuba ariyo uza kuza kwadingamo hano aha kuri intayi wa kurekitebo ayidi niyo uza gupesitingamo hano noneho iyi aderesi ni kontaragiti aderesi ya enefiti ya avive ya porofayime icyo ukora uraza kuyisanga muri desikiripushoni yanjye cyangwa se kuri watsapu ukanyandikira na namba ndayishyiramo ndabaha na linki ya watsapu ya gurupe iyo wakinjiramo ukajya uhabwa apudete zose ku murongo rero icyo ukora uraza kodingamo iyo aderesi ushyiremo n'iyo ayidini uze gukanda iri jambo ipoti numara kurikanda uraza guhita uyibonamo neza cyane imeze gutya ndakeka muri kuyibona ubundi ukande ho uyibone iraba yamaze kugeramo tayari tanu kwa tanu rero niba uzi yuko ukeneye kuyadingamo ukeneye iyi kontaragiti aderesi muri disikiripushoni iraba irimo waza kuyikorera kopi deni ukaza kuyishyiramo cyangwa se iyi korekitebo ayidi naberetse ahantu iva mwese murayibuka neza cyane ko ari hano muri avive urayibona munsi niba waramaze gukureyeminga byararangiye igihe utarakureyeminga wareba videwo yacu yabanjeho ya avive furi mayidi ukaza kubasha kureba uburyo ki wageraho bino bigeze ushobora kuba utaragera n'aho ibi biri uba urakwiyerekana muri metamask gusa igihe rero utarahagera cyangwa se ufite ibyinshi utarasobanukirwaho waza kunyandikira inibox cyangwa se ukanyandikira kuri whatsapp kugira ngo nze kugufasha kukuyobora mpaka ugeze ahangaha niba utaranabuze gaze fi za arubitiramu byose ndagufasha kugira ngo ubashe kubikuza iyi free nft one ndakeka muri kubibona neza cyane ndabashimiye mu mwese mwakurikiye iyi videwo ubwo buri wese asabwa kuba afite nf tize ziri muri metamask cyangwa se muri trustwalent ntibisanzwe ubwo icyo musabwa mwese ni ukubahiriza ibyo iyi videwo iberetse sitepu bayi sitepu ubwo rero ndababwira ngo ibyacu ni akagaruka nandi hantu amakuru wayabona uretse kuri iyi cano yacu all mining update niba utarabona iyi nfp muri metamask yawe gutya iyi videwo ni wowe yakorewe kugira ngo ubashe gusobanukirwa byinshi kuri yo kora subscribe kora like kora comment niba hari ikibazo wibaza kora share kuri bagenzi bawe uzi ba mining aviv kugira ngo babashe kubona amakuru nk'aya ngaya ibihe byiza kuri mwese cawacawukora subscribe kuri cano all mining update na link ya whatsapp wayinjiramo ukajya muri iyo gurupe ku makuru arabagezweho yose muri iyo channel all mining update murakoze cyane